abiwacu muraho, abiwacu muraho. Muramenya ntimuzate umuco kandi ntimuzaba bubu, sibyo? aho muzajya mugenda hose ntimuzasebye ababyeyi, muzaba abagabo. Ikintu nshaka kubabwira ni kubashimira umuryango wanyu. Ni umuryango ufite ibikorwa by'indashyikirwa, kubasha gusurana, kubasha gufashanya igihe ari ngombwa. Nitwa Liliane Iradukunda, nkaba nturutse muri diaspora ya Montreal muri Canada. Tukaba twaje hano tuje gufatanya n'abandi banyarwanda mu gikorwa cyo gutanga mutuelle na matungo magufi. Iki gikorwa kikaba cyaratangiye muri 2015, nibwo bwa mbere twakoze iki gikorwa, dutangirira muri Nyamasheke. Hanyuma 2016 tuza hano nanone. Ubu rero tukaba twagarutse kugira ngo abo twahaye mutuelle noneho tubahe amatungo magufi kugira ngo tubafashe gukomeza kwigira ndetse no kuva mu bukene cyane. Uyu munsi twaje mu gikorwa cyo gukomeza gufatanya n'abanyarwanda na diaspora y'abanyarwanda batandukanye bavuye mu bihugu bitandukanye, tuje gutanga amatungo magufi na mutuelle de santé twageneye abanyarwanda batuye hano muri Rutsiro mu murenge wa Kivumu. Iyo tuje tukareba dusanga abanyarwanda bishimye cyane, barishima. Hanyuma twebwe icyo tubifuzaho, turifuza ko mu gutanga ayo matungo magufi na mutuelle bibakura mu bukene, ndetse aya matungo twabahaye uyu munsi turifuza yuko nabyara nabo bazabasha kuha abandi. Ni igikorwa tubona ko ari cyiza cyane kubera ko abanyarwanda barakishimira cyane. Hanyuma ikindi navuga nuko uburyo iki gikorwa tugikora twatangiye tugikora de bouche à oreille, ariko uyu munsi turagira ngo dushishikarize abandi banyarwanda atari ababa muri diaspora gusa, n'ababa hano mu Rwanda, ababishoboye cyangwa ababa babyifuza. Mutuelle y'umuntu umwe ni 3,000. Ntabwo ari amafaranga menshi cyane, ariko turagira ngo buri muntu wese agire umutima wo kwibuka wa wundi, kugira ngo twese hamwe nk'abanyarwanda tuve muri bya byiciro by'abakene, ahubwo tugende duhana ukuboko kugira ngo dukomeze gutera imbere. Please join us. Continue à donner. It means a lot to all those people. Merci aux gens qui demain pourront nous accompagner dans la nation. Merci beaucoup.